Wera wa Israel, twongeye gushima izina ryawe, Mwami Imana. Turakuragije kugira ngo ubuntu bwawe, Mwami, umanuke kubana natwe mu kuririmba. Reka izi ndirimbo zizagere henshi, Mwami, zizagere mibabaye zumurimo, uko umuririmbyi wabivuze ngo natwe tunyuzeho tubabaye ubwiza bwawe, Mwami. Nta rindi zina twabonye ryo gukirizwamo atari we, Mwami. Nta rindi zina twavuga atari we, Mwami. Amazina y'abakomeye aribagira, Yesu nshuti yanjye ahimbazwe rwose. Uhereye itangiriro kugeza iteka ryose. Haleluya we. Amazina y'abakomeye aribagirana, Yesu nshuti yanjye ahimbazwe rwose. Uhereye itangiriro kugeza iteka ryose, aza uhora ari ku ngoma. Izina risumba ayandi ab'isi batamenye, Yesu soko y'amazi amara inyota, Kristo nzira y'ubugingo, ubugingo bw'iteka, aza kugeza mu ijuru. Sura muri mwe. N'izina risumba ayandi ab'isi batamenye, Yesu soko y'amazi amara inyota, Kristo nzira y'ubugingo, ubugingo bw'iteka, azatugeza mu ijuru. Haleluya, Yesu we, soko imara inyota, soko imara inyota, soko idakama. Hahirwa umuntu wakumenye, Yesu, hahirwa umuntu wakumenye. Soko imara inyota, haleluya, soko imara inyota, soko idakama. Hahirwa umuntu wakumenye, Yesu, hahirwa umuntu wakumenye. Soko imara inyota, soko imara inyota, soko idakama. Hahirwa umuntu wakumenye, Yesu, hahirwa umuntu wakumenye. Hahirwa umuntu wakumenye, Yesu, hahirwa umuntu wakumenye. Hahirwa umuntu wakumenye, Yesu, hahirwa umuntu wakumenye. Soko imara, soko imara inyota, soko imara inyota, soko idakama. Hahirwa umuntu wakumenye, Yesu, hahirwa umuntu wakumenye. Soko imara inyota, soko imara inyota, soko idakama. Hahirwa umuntu wakumenye, hahirwa umuntu wakumenye. Hahirwa umuntu wakumenye, Yesu, hahirwa umuntu wakumenye. Hahirwa umuntu wakumenye, Yesu, hahirwa umuntu wakumenye. Imana ni nziza ibihe n'ibihe. Tujye dutekereza iby'Imana idukorera. Mbega ukuntu twitaho cyane, mbega ukuntu izirikana ubuzima bwacu, ubuzima tuyishime tukiriho. Tujye dutekereza iby'Imana idukorera. Mbega ukuntu twitaho cyane, mbega ukuntu izirikana ubuzima bwacu, ubuzima tuyishime tukiriho. Biratangaje cyane iby'Imana idukorera, ariko ikibabaje nitujya tubyitaho cyane. Nyamara Imana ni nziza, ihwema kurengera. Nyamara Imana ni nziza, ihwema kuturengera. Nyamara Imana ni nziza, ihwema kuturengera. Uririmbira Uwiteka ko ariyo tugira mwiza, ariyo iduha ubugingo n'ubuzima turimo none. Nta yindi Mana dufite, nta yindi Mana twakirizwamo. Uhoraho, ni wowe Mana, ni wowe byose bihandama maso. Uhoraho, ni wowe Mana, ni wowe byose bihanze amaso. Uhoraho, ni wowe Mana, ni wowe byose bihanze amaso. Watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro, ayi, watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro. Uri ubuhungiro bw'imitima yacu, ni wowe nkingi twegamiye. Uri ubuhungiro bw'imitima yacu, ni wowe nkingi twegamiye. Watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro. Ni wowe ushigikira izi ntambwe zacu, urazizigamye, kandi ni wowe nyine shingiro ry'ubu buzima. Ni wowe ushigikira izi ntambwe zacu, urazizigamye, kandi ni wowe wenyine shingiro ry'ubu buzima. Watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro, watubereye ibyiringiro. Haleluya, watubereye ibyiringiro. Umve we, Yesu Kristo, nshuti magara, iwe wenyine wankuye mu mwijima. Nziguhamya imbabazi ze yagiriye je umwana w'umuntu. Ese niki watanze? Naco we n'urukundo rwe rwinshi. Mbese niki, niki watanze? Naco, naco we, n'urukundo rwe rwinshi. Yesu Kristo, nshuti magara, niwe wenyine wankuye mu mwijima. Ese niki, niki watanzeyo? Naco, naco we, n'urukundo rwe rwinshi. Ese niki, niki watanze? Naco, naco we, n'urukundo rwe rwinshi. Imirimo uhora unkorera, Yesu, zahora nkwirata. Singifite guhangayika, Yesu, zahora nkwirata we. Imirimo uhora unkorera, Yesu, zahora nkwirata. Singifite guhangayika, Yesu, wambereye maso. Singifite guhangayika, Yesu, wambereye maso, wambereye, wambereye, wambereye wambereye, wambereye, wambereye maso, wambereye, wambereye, wambereye maso. Imirimo uhora unkorera, Yesu, zahora nkwirata. Singifite, singifite guhangayika, Yesu, wambereye maso, wambereye, wambereye, wambereye maso, wambereye, wambereye, wambereye maso, wambereye, wambereye, wambereye maso, wambereye, wambereye. Hallelujah, yo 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 yo. Hi, ay, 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 ay. Wambereye maso, wambereye, wambereye, wambereye maso, wambereye, wambereye, wambereye maso, wambereye, ah, wambereye maso. Igihe kimwe nari mu bihe bikomeye, nareba imbere, nareba inyuma, nkabona nta nzira. Numva ijwi ry'ihumure rimpamagara: "Komera, shikama, witinya, ntacyo uzaba, ndi kumwe nawe, urarinzwe." Igihe kimwe nari mu bihe bikomeye, nareba imbere, nareba inyuma, nkabona nta nzira. Numva ijwi ry'ihumure rimpamagara: "Komera, shikama, witinya, ntacyo uzaba, ndi kumwe nawe, urarinzwe. Ufite ubwoba bw'iki? Witinya, mwana wanjye, ntacyo uzaba, ndi kumwe nawe, urarinzwe. Ufite ubwoba bw'iki? Witinya, mwana wanjye, ntacyo uzaba, ndi kumwe nawe, urarinzwe. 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 Komera we, komera ushikame." Witinya mwana wanjye, ntacyo uzaba, ndi kumwe nawe, urarinzwe. Komera ushikame, witinya mwana wanjye, ntacyo uzaba, ndi kumwe nawe, urarinzwe. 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 Ibyo gukenera byose biri muri Yesu. Dushaka ubwami bwayo, kiranuka gusa. Yarivugiye ati: "Ngiye kubihindura bishasha", kandi mwizera ayo magambo ko arayukuriye. Ibyo dukenera byose biri muri Yesu. Dushaka ubwami bwayo n'ukiranuka gusa. Yarivugiye ati: "Ngiye kubihindura bishasha we", kandi mwizera ayo magambo ko arayukuriwe. Ufite ubwoba bwitiwe, witinya mwana wanjye we, ntacyo uzaba, ndi kumwe nawe, urarinzwe. Ufite ubwoba bwiki, witinya mwana wanjye, ntacyo uzaba, ndi kumwe nawe, urarinzwe. Ntacyo uzaba we, ntacyo uzaba, kumwe nawe, urarinzwe. Ntacyo uzaba, kumwe nawe, urarinzwe. Ntacyo uzaba, ndi kumwe nawe, urarinzwe. Ntacyo uzaba, ndi kumwe nawe, urarinzwe. Amina. Ah, Mwami ni mwiza, Mwami ni mwiza ibihe n'ibihe. Wabonye neza we Kristo. Imigisha yawe yangezeho mu buryo nye niyumvishaga. Ye babawe, ko mbona bindenze ibyo unkorera! Ijambo rimwe ry'imvamutima, warakoze. Yesu, wagize neza Mwami Imana. Aha twongeye kwakiraho muri impande n'impande, mwumve ikaze kugira ngo Mwami Imana abagirire neza. Hari umuririmbyi wo muri ADEPR waririmbye aravuga ngo Indirimbo naraye numvishije nijoro. Umva we. Uturinda buri munsi ibitero bya Satani, uri umurengezi wawe, uri igihome cyanjye. Turaryama twiziguye kuko utubera amaso, uri mu ruhande rwacu, ntituzatinya namba. Uturinda buri munsi ibitero bya Satani, uri umurengezi wanjye, uri igihome cyanjye. Turaryama twiziguye kuko utubera amaso, uri mu ruhande rwacu, ntituzatinya namba. Turaryama twiziguye kuko tubera amaso, uri mu ruhande rwacu, ntituzatinya namba. Turaryama twiziguye kuko tubera amaso, uri mu ruhande rwacu, ntituzatinya namba, namba, namba. Amen. Turanga sebe.